Icyiza cyabyo nzi bavugaga ni uko ngo umuntu ubifite ngo umugabo arishima ra. Ntabwo urishimana nawe koko disi. Okay. Hanyuma ukababwira ko bagana hehe Njyewe nabarangira. Aka kanya wabarangira hehe? Ba Dative. Kwa Shangazi Dative. Okay. Reka twongere tugusuhuze, tukwifurize amahoro n'imigisha, ubuntu bw'Imana aho buri bukomeze bubane nawe. Ni muri cya kiganiro cy'umuryango. Reka imbere ya kamera turi kumwe n'umwari mutoya rwose. Uraho, amakuru? Yitwa nde? Twanje. Yego, yitwa Anje, niwe tugiye kuganira muri aka kanya. Anje, umeze neza? Meze neza. Nta kibazo? Nta kibazo. Ariko wongere ijwi kugira ngo abantu bazabashe kumva. Okay, Anje, tugiye kuganira rero. Iyo bavuze umuco ku bari n'abategarugori, wumva iki? Numva si ukuba barakoze ibyo abantu bakuru se? Ibihe nyine? Guca imyeyo n'ibindi nyine. Ibihe se? Nkabwira nka bitatu basi. Guca imyeyo cya kabiri. Njye numva ari icyo nzi. Mutuze, nta bindi? Bindi? Biranga umwari n'umutegarugori w'umunyarwandakazi. Numva ari icyo nzi. Okay. Reka tugende tugane wenda kuri iki kintu, wenda icyo uzi, guca imyeyo. Ntabwo uri umukobwa mukuru, ariko nturi n'umwana uta umutsima. Yego. Ese iyo bavuze imyeyo, wowe muri iki kinyejana, muri no minsi turimo, urayizi cyangwa wakuze ufite amatsiko yo kuyimenya? Njyewe mbimenye vuba nkuze. Hashize nk'igihe kingana iki ubimenye? Hashize nk'imyaka 2. Imyaka 2. Ukimara kubimenya se, wagize amatsiko yo kubibona, yo kubikora, yo kubigira? Nagize ayo kubikora ngo mbigire. Shangazi nyine abimfashamo. Shangazi witwa nde? Ko hari ba shangazi benshi. Dative. Oh, njya mwumva. Yego. Oh. Hanyuma uko ubigeraho, hari ukuntu abantu bavuga bati birababaza, bitera ubwoba, wowe wasanze bimeze gute? Njyewe kubera nabishakaga cyane ntabwo byambabazaga. Wabikoze nko mu gihe kingana iki? Kwezi. Kwezi byari birangiye? Okay. Kwezi biba birangiye ku muntu ubigukorera neza. Hari abantu bajya bavuga ngo hari birebire, hari ibiringaniye, hari bigufi. Wowe wahisemo ibihe? Ibiringaniye. Kubera iki? Kuba ari byo byiza. Ngira ngo ibirebire nibyo byaba ari byiza. Mva ngo ni bibi. Kubera iki? Kubera iki wumva ngo ibirebire ni bibi, uteye guseka? Kandi ngira ngo Najyaga ibirebire numva bavuga. Nyine ntabwo wakurikiranye ngo umenye impamvu y'ibirebire ari bibi. Bamwe babivuga ukwabo, abandi ngo bitera umwaku, abandi ngo ni bibi. Impamvu ya kabiri wumva ko bavuga ko ari birebire ni iyi? Ngo ni bibi niko numva. Urangije wihitiramo kwikorera ibiringaniye. Okay. Hanyuma se aho uyu munsi uri waramaze kubikora, wumva utewe ishema nabyo? Mba numva ari byiza. Ntacyo bikubangamiraho se? Hari abantu bavuga ngo kugira ngo imyeyo ngo itere ubushyuhe bwinshi, ngo ugahora ngo wumva ngo ushaka umugabo. Ibyo simbizi, mbikoze vuba. Akabazo k'amatsiko, umaze kubikora wumvishe bimeze bite? So nakubwira ko bimeze bitera. Ni ibisanzwe. Ibisanzwe? Asha, urambeshya pe. Bisanzwe. Okay. Umuntu mwabikoranye yakwakiriye ate nk'umuntu yarabonye ufite imyeyo? Ntawe ndahura nawe kuva nabikora. Hey. Ubwo ngubwo nubikora uzaduha ubuhamya bw'uko yabyakiriye. Ko nta n'ibyo banambwiraga se? Ntacyo bakubwiraga, wabonaga byose ari uko nguko. Simbizi. Okay. Hanyuma kuri iki kintu Ariko nzabibaza wenda uwo twajyaga duhura, nitwe njya guhura nzamubaza. Uko byagenze. Nangize ngo tumuhamagare atubwire none. Reka mbabarira. Ngize ngo tumuhamagare tubwire uko bimeze. None se iyo ukimara kubona imyeyo nta majwi wagiye wumva nka mu idini? Ndabona uri umusilamu, nko mu idini ntabwo bavuze bati ni iki? Isilamu narabiretse. Okay. Ariko ntabwo wigeze ugira ikibazo cy'idini aho uteranira mu idini ngo bakubwire bati ni icyaha kwiyongera umubiri, ni icyaha, ntabwo ukwiye kubikora? Njya aho nsengera ntabwo babivuga. Nta kibazo. Uretse shangazi, kugira ngo umenye amakuru ya agushyikiriza shangazi Dativa, wabibwiwe n'iki? Warebye? Ndamubona. Ndavuga ati ndabona mbona yaba asa nk'umurokore. Uri umuntu w'umurokore avugisha ukuri. Ndavuga ati uyu nguyu nzayamuha. Najyaga mbonaho abantu benshi, bamwe nkanabahamagara tukavugana, ariko nkumva umutima nturi kunyerekezayo. Oh, urebye kuri YouTube gusa usanga Icyo gihe nabibonye ari nijoro, hari iminsi 2 mpita muhamagara mpita nza. Ntabwo yaguciye akayabo? Twarumvikanye nyine birakunda. Ntahenda arahendahenda. Sha ntabwo yigeze ampenda cyane. Biraringaniye. Hanyuma se ugerageje kubona mukimara kubikora cyangwa urungano rw'abakobwa mubana, mugendana, muganira, bo iyo bumvishe iki kintu cy'umuco wo guca imyeyo bacyumva gute? Bamwe baragira amatsiko, abenshi bashaka kubikora b'uyu munsi, cyangwa baravuga bati ari umubare mwinshi watabishaka kubikora, n'ababikoze wumva ari nk'uwuhe? Njye nziranye n'ababikoze. Mwese mukaganira mukumva ni sawa? Njye nabimenye kubera abo twaganiraga babikoze. Bose nabo baje kwa Dativa? Oya, ntabwo nababajije. Icyangombwa ni uko babikoze. Okay. Hanyuma se uyu munsi uko wiyumva nk'abakobwa bari kubyiruka, abakobwa batoya wenda badafite amahirwe yo kugira ababyeyi, badafite amahirwe yo kugira ba nyirasenge, badafite amahirwe y'ibyo byose, ni wababwira iki? Njyewe nabarangira aho babinkoreye, nta kindi nababwira. Kuri iki gihe nta mukobwa ugipfa kubivuga. Hanyuma rero tugane nko ku musozo, ni ubuhe buhamya ushobora gusangiza muri rusange abakobwa, abagore batarabikora, ibyiza byabyo, icyo bakora, bagana hehe? Njyewe icyiza cyabyo nzi bavugaga ni uko ngo umuntu ubifite ngo umugabo arishimara. Ntabwo urishimana nawe koko disi. Okay. Hanyuma ukababwira ko bagana hehe? Njyewe nabarangira. Aka kanya wabarangira hehe? Kwa Dativa. Kwa shangazi Dativa. Okay. Reka tugushimire rero, nitwongera gukenera kuganira nawe undibwira uzatwitaba. Urakoze cyane. Urakoze nawe.